Ibibazo biragwira koko. Ubu ngeze aho ngiye kujya mu bapfumu, Mana yanjye koko. Ariko ndajyayo tu, ndajyayo kugira ngo nyiranuke n'uyu mugabo. Imana uzamfashe naho nigera nzabona umwana, kuko ikimpangayikishije n'umwana kurusha ibindi bintu byose. Ntabwo byoroshye ariko Mana yanjye, ubu koko ndanze ngiye mu bapfumu. Cyokora nta kundi, ngomba kujya kugira ngo numvikane n'umugabo, kandi nanjye mbone umwana, ngomba kujyayo tu. Serveur! Serveur! Ah oui! Tuvugane. Meze bite se? Ah yes, kiriya ni sawa, ni sawa. Ufite iki se hano? Byinshi, ibyo kunywa, ibyo kurya, hari amafiriti, hari amaji meza, hari za byeri zikonje neza cyane. Okay. Ntacyo, waba unzaniye amazi, ibindi Amazi? Ya, ndaza kukubwira. Hari n'amawayini akomeye cyane. Nta kibazo. N'amarikeri byose. Zanamba, ariko se waretse nkakubwira. Okay. Banza uzanire amazi, ibindi ndabikubwira. Turakanyazana. Sawa. Ibyumweru 2, Mana yanjye, ubuse noneho nzamenya ari ibiki pe? Shabira, karibu. Waje uri hafi. Asigaye igihe cy'umwaka. Karibu. Amakuru n'ibibazo. Ba ni birebire, sinzi aho nahera. Buriya twaraburanye, iminsi yabaye myinshi, mva sinabona aho mbikubwira, ni birebire. Narabimbwiye nuko ndatunguwe, ndavuga ibi reka amace, ko nari nagiye kureba undi mumama w'inshuti yanjye uba ruguru iyi ngiyi. Ndavuga ibi reka mpanyure numve ibyo bibazo ufite, unteye ubwoba ariko. Kingi. Amen. Ndano mwana. Niko. Yego mama. Mbona so byanze tunaniranye, biragenda gute? Byagenze gute se kandi ubona? Ndabona papa adashaka kunyumva. Induru ni induru buri munsi, buri munsi ntashaka kunyumva, ntashaka ko tujya dushyira hamwe umugore n'umugabo. Amaherezo ni ayahe? Siko azaba mu masengesho, tuzabaho gute, tuzabaho? Ese papa kandi noneho yakugeza ate? Icyo nzi cyo ko ari uko ahora yigira gusenga, hari ikindi kibazo se mufitanye? None yahora ajya gusenga, ibyo kurya bikaboneka bite? Ariko se ubundi nanjye mba nataye umutwe. Ubundi umwana wanjye ndamutura ibi bibazo hejuru y'iki, abaza iki? Yewe mwana wa, ndanakurenganya. Nta mpamvu yo kugutura ibyanjye mwana wa, ni kwa guta umutwe nkabura uwo mbwira. Nari nzi ko nta n'ikibazo cye rwose, ndabona yifite za Bibiliya yigira gusenga. Ndakurenganya mwana wawe. Ibindi wawe ndenganyije. Biba byancanze, igendere mwana we, igendere. Singiye kujya muri aho. Ibyo gusa nta kindi kibazo. Igendere, ndatekereza ukundi mbigenza. Nta kibazo nyine, uraza kubyigaho nawe. Ni kwa Binyabunani tunakundi. Umva, ntabwo ni birebire, bimaze igihe, ni uko nacecetse, ariko bimaze igihe kirekire, kuko umugabo yarifashe cyane mu bintu bimwe twapfuye cyane tugikora mariage. Yarifashe nyine, bwa mbere aza yasinze. Umurokore muzima aza yasinze? Yasinze, amazeyo iminsi 3. Bwa kabiri hashize ikindi gihe ngiye gufura imyenda, yisangamo itabi na Prudence mu mufuka. Nkubitwa n'inkuba. Itabi na Prudence. Burya umugore wanjye yavuze ngo sinzagira icyo nzajya mbubaza. Numva bitoroshye. Kigi! Ngwino bamubwire. Kingi. Kingi. Karame. Narababwira. Icyaka giteye ubwoba nacyo. Cyane ikibazo kiri hafi ndabizi. Noneho birangije shamana birandenga ndarira ndabimwereka, andusha uburakari, andusha amahane, yenda kungubita, mbese bibi bibazo birebire. Ndavuga ni Imana yanjye, ndasenga nuko ariko bigeze aho bindenze. Kuva icyo gihe rero ntabwo byakomeje kugenda neza. Ndagira ngo tubiganireho, tubirangize neza, numva ikintu kimutera ibyo bintu, ndebe ko rwose yagaruka mu murongo. Umugabo ukabona nandusha amahane, ari gushaka imibereho, ntabwo biba byoroshye, ntabwo ari ukwangana rero, si n'ubundi rwango, urabizi nta kintu dupfa, uri inshuti yanjye gusa, ahubwo buri muntu wese aba acangacanga ngo arebe ko hari icyo yageraho. Bimeze bite se sha? Cyane birefu, reka mbanze mwakire. Uramutse usanze ni kunywa agafanta wowe se nuwa guhagake. Hariho izuba riteye ubwoba, njye nampa amazi yo kunywa. Amazi? Yego. Yaba oya. Nimujane gasore. Gaso! Gaso! Reza! Ngwino hano. Sa? Izuba rimeze nabi, byatse cyane. Gaso! Duhereze inoze. Waduhereza amazi muri firigo. Sa? Ngaho tuganire ubundi nawe ufite mukuru aha ngaha. Mu kanya nari ndimo kuvugana na mama wawe aha ngaha, ariko mpagurutse irimo yijujuta muvuganye iki? Amase nyine ikintu tuvuganye arimo avuga papa wawe abajya gusenga yarananiye, nta kintu ashaka gukora, nyine ni ibyo ngibyo nta harangiye. Ikindi rero kujya gusenga ntabwo ari icyaha, kandi burya amasengesho niyo azana imigisha mu rugo rwacu. Uriya mama wawe nubwo aba atari mu kunyumva neza, ariko Imana yaremye isi ivubira abeza n'ababi. Natwe kugira ngo tubeho utibaza ko hari ikintu amasengesho, kugira ngo buriya tudasenga uzi ingaruka zirimo. Twajya dora dukimbirana, mama wawe ujya ubona ukuntu ameze nk'ufungamutwe, ntabwo umubwira ngo yumve. Nanjye ari uko bimeze, wasanga ibintu twara neza twabiye, noneho n'ibi ngibi ubona ntabwo byari. Ariko rero ndanakurenganya kuko no kubikubwira mbikubwira no kukurenganya umwana wanjye, ariko kumpamagara ubwo wasanga ari Karangwa ari kumpamagaza nimero ntanazi, nkoresheje umutwe sinamenya. None se mbubwire yageze ubwo ava mu rugo aragenda se? Bya Karangwa byaranyobeye. None se cyagiye ko mperuka duhura nkubwira ko hari ibintu numvanye abantu, ariko ubaza ukampakanira umbwira ko nta kibazo mufitanye, byari biriho n'ubundi wenda ukiri guhishira, byari bimeze bite? Kirya gihe rero byari bihari, nuko urabona Umuntu nibwo yari akijya mu rugo ntaramenya ibyo ari byo, uhita uvuga ibibazo ako kanya uri umugeni biragoye. Ntabwo byari biriho kuko narabyutse ko wabimenye nyine wabyumvishe, ariko nyine nangije ntabwo nahise nguha amakuru kuko ntaramenya ibyo ari byo nanjye. Nibwo nari nkibona ibintu by'utujeste dutoya tudahambaye, mvuga ngo birashoboka ko yagaruka mu murongo akaba muzima. Rero byaranze arakomerezaho gutyo nyine. None se nyuma yo kumufatana izo prudence n'ibiki byose, nta nubwo wigeze uhamagara umushumba ku itorero ngo ubimusobanurire wumve ko hari icyo yakugiraho inama? Sha nta kintu ndabwira abantu, nta kintu ndabwira abantu. Umuntu umwe nabo n'umumama inshuti yanjye nabibwiye ho numva nasaze muri icyo gihe nyine, ariko duhura mu nzira nabwo nataye umutwe, ariko ntabwo ndabibwira abantu ngo bitangaze, kuko ni ikintu gikomeye kugira ngo utangaze umuntu wawe, utangaze umugabo wawe muri kumwe, kandi rwo mugikora mariage birakomeye. Ubwo ndacyasenga namwe ndabasaba amasengesho mufashe gusenga nka mwene data, yenda hari icyo Imana yakora. Njye rero uko mbyumva inama ntabwo nka mugenzi we, hari igihe Satani burya ajya kuriganya ukagira ngo icyo yaguhaye ni umugisha, nyamara yaguhaye ukagira ngo icyo uhawe ni umugisha ariko ari umuvumo. Njye inama ntabwo nka mugenzi wawe rero, kandi uwagutanze gushaka ugukuriye ni uko wakwegera umushumba, bariya ni abantu bacu, ukamutekerereza uko ikibazo kimeze, hanyuma nawe akagira inama kugira, byakanga akanamuhamagara nawe uhari bakamubaza ibyo bintu uko bimeze, ibintu ukagira uko bifata. Ntabwo ukomeza kubyicarana gutya, uyu munsi wabibwiye uyu, ejo wabibwiye uyu, burya ntabwo ari byiza. Ibyiza ni uko waganiriza umushumba nawe akamuhamagara akagira inama bagira, bakamusengera. Nzabikora ndacyareba, kuko nk'ubu ngubu naramubuze, noneho amaze nk'icyumweru kirenga hafi 2 adataha, ntabwo nzi iyo ari, sinamenya, sinzi amakuru ye, ndashakisha narahebye, telefone ye ntiriho, ujya kubona ukabona amamagaje nka telefone y'umuntu atazi, nkamuga se uri hehe ntambwire nabi, ukumva ni wese akakwitaba, ariko nkamubura ntatahe, simenya aho umushakira bikanyobeza. Ko twese twabonaga akijijwe, biriya bintu ni ibiki byamubayeho koko? Byaranyobeye sinzi icyo nakora. Njye rero ndumva inama nakugira ari iyo ngiyo. Chérie, ko ugenda neza? Amakuru y'imana neza, umeze neza? None se ukuntu usa? Hari ibirenze. Uko duhuye mbona neza ugiye wahindutse. Nta birenze. Umeze ute se? Ryoshye neza, sinzi uko nabikubwira. Urakoze cyane, ndagushimiye. Urakoze cyane gusa ariko birababaje, biragoye, umuntu abura icyo akora. Kubona umuntu nta kintu wowe wishinja wakoze, ukabona nta kintu ahindukaho, ni ikintu kibabaza. Ariko nyine gira kwihangana kandi ukomeze usenge, usenge ubudatuza amanywa nijoro, kandi n'ibinaba na ngombwa ufate igihe cy'amasengesho usengere umugabo wawe. Nta wundi wo kumuhindura, ni wowe, ni wowe n'Imana ye. Urumva? Ubwo rero inama naguha ni ugufata amasengesho ukamusengera, urumva, amanywa nijoro ukiyiriza, nicyo tubereyeho. Nitwe tugomba guhindura abatware bacu. Ndasenga ijoro, ndasenga amasaha yose, mpamagara Imana iyo ndi mu nzira ngenda, mpamagara Imana ngo indengere intabare, ariko ihangane, byose hamwe no gusenga bizahinduka.